Nongeye kubaha ikaze mwese bakunzi ba M Media TV, by'umwihariko mwe mwamaze gukanda subscribe ndetse namwe mutarayikora ndabashishikariza kuyikora. Mu mwaka wa 2025 Afrika iri mu mpinduka. Mu Rwanda amahirwe y'ubucuruzi arimo kwiyongera ku muvuduko utarigeze ubaho. Ariko se nihe business y'ukuri ushobora gutangiza ikaguhindurira ubuzima? Noneho turakwereka business zirindwi zitezwe kunguka cyane mu Rwanda muri 2025. Ushaka gutangira? Witegure, kuko amakuru urabona hano ashobora kuba intangiriro y'urugendo rushya. Business ya mbere ni agriculture modern cyangwa ubuhinzi bwa kijyambere. 2025 uzaba mu mwaka w'izamuka ry'ibihingwa bifite agaciro ku isoko. Ingano, imboga zoherezwa mu mahanga, ibitunguru, watermelon ni business zoroshye gutangiza ariko zifite inyungu ndende. Abaguzi ni benshi, amasoko arahari. Niba ufite ubutaka cyangwa ukodesha, iyi ni business ushobora gutangira uyu munsi. Tudatinze reka tujye kuri business ya kabiri, poultry eggs business cyangwa se business y'amagi. Mu Rwanda gukenera amagi biriyongera buri munsi. Inzu imwe y'inkoko 200 z'amagi ishobora kukwinjiriza inyungu buri cyumweru. Ni business ntoya ariko ifite cash flow idahagarara. Abacuruzi benshi batangiye kuyinjiramo ariko isoko riracyari rinini. Twihuse reka tujye kuri business ya gatatu, ni smart delivery cyangwa logistic. Abantu barimo kugura byinshi kuri internet kurusha mbere. Umwaka wa 2025 ni umwaka wa serivisi z'ubwikorezi n'amatike mato mato. Delivery y'ibiribwa, imyenda, amafunguro ku kazi. Ni business ikeneye moto, smartphone na discipline. Iyi business izazamuka cyane. Mbere yuko tujya ku impamvu ya kane, turakwibutsa gukanda subscribe kuri M Media TV niba utarayikora, kandi buke gukanda like kuri iyi video, kandi by'umwihariko udufashije washaringa iyi video n'abandi bakona no makuru meza. Kwise rero kadukomeze ku mpamvu ya kane, beauty industry cyangwa se salon na cosmetic. Abantu barashaka isuku, ubwiza n'imyitwarire igezweho. Salo z'abagabo n'abagore, skin care, nail bars ni business zikura buri mwaka, ndetse abantu benshi bakunda serivisi nziza. Niba ubikoze neza ushobora kukwinjiriza amafaranga menshi. Business ya gatanu noneho ni car wash or cleaning services. Umujyi urimo kwaguka, imodoka ziriyongera. Car wash igezweho ifite services zinyuranye ishobora kuba business ikomeye cyane muri 2025. Ni ahantu hato washyiraho abantu baraza. Reka tujye ku mpamvu ya gatandatu, events cyangwa decoration. Events decoration iyi ni business yaba nziza cyane. Umwaka wa 2025 ni umwaka w'ubukwe bwinshi, ibirori n'ibirori by'abahanzi, ibikoresho byo gutaka, kurema style y'ubukwe, amahema, amatara. Ni business itagabanya inyungu nta gihe ibyo birori biba bike. Business ya nyuma rero urakeka ko yaba ari iyihe? Ibuka gukanda like kuri iyi video niba utayikanze, kandi ube wakanda subscribe niba utarayikora. Twese business ya nyuma rero ni business ya digital content cyangwa se YouTube business. Ushobora no kuyita nanone content creators business. Kuva mu myaka 2 ishize, imbuga nk'izo nk'iyi mukurikirana YouTube channel nka M Media TV ziri kwinjiza neza amakuru, documentary, lifestyle, business education, yose birakunzwe. Abaguzi barahari, amasoko aragutegereje. Urashaka gutangira business muri 2025? Ntutegereze, tangira intoya ariko tangira vuba. Buri rugendo rutangira intambwe imwe, no mu Rwanda amahirwe arahari. Ni wowe utegerejwe. Ngiye mwabanye muri iki kiganiro, ndi Emmanuel Wihanganye. By'umwihariko iyi ni M Media TV.
hasta la vista, naho ubutaha.